ushobora kuba usanzwe ukurikira ibiganiro bya Nana Naomi Irakoze bijyanye n'urukundo, haba ahantu hamwe na hamwe ntavuze ndetse na hano kuri Sek Channel by'umwihariko. Ushobora no kuba udasanzwe ubikurikira, ubu ukaba ari ubwa mbere ugiye kubikurikira. Ndagushimiye cyane kuba ugiye kuntega amatwi no gukurikira ikiganiro cyanjye. Niba warakoze subscribe, warakoze cyane. Gira amavideo yacu by'umwihariko yanjye ajyanye n'urukundo uya likinge ndetse unayasharinge agere no ku bandi. Niba utarakora subscribe, yikore, hanyuma ujye ubona amavideo yacu byoroshye ubashe kuyareba, by'umwihariko nyine ayanjye ajyanye n'urukundo uya likinge ndetse unayasharinge. Uzabukoze. Abantu banyandikira bashaka abakunzi baba ari benshi, nongere ni excuse ku muntu waba yaranyandikiye akaba yumva ntaramugarukaho mu kiganiro. Genda mbakurikiranya uko mwagiye munyandikira. Ntawe nzasigamo ideni, uwo twavuganye wese nzamukoraho ikiganiro. Hanyuma nkuko nkunda kubibabwira nyine, iyo ushaka umukunzi uranyandikira kuri Facebook yanjye Nana Naomi Irakoze Mugaragu, ukanyibwira wese ukumva ko nyine wivuze uriwe, ku buryo nutakuzi wenda yasiba kubaza ishusho ariko akavuga ati bon, ndumva ari umuntu umeze gutya na gutya, akumva arakuzi uko uteye, uko umeze, ibiro, indeshyo, imyaka, icyo ukora, niba ufite akazi, niba wiga, niba warize, ibintu nk'ibyo byose ukivuga utabeshya, kandi hanyuma ukatubwira nanone uti uwo nshaka nawe agomba kuba ameze gutya na gutya. Karishyira hano mu kiganiro, wumvise akwiyumvisemo akambwira ati mpuzana uriya muntu ndumva namwiyumvisemo. Hanyuma n'undi wese ufite icyo ashaka kumbwira, niba ni insanganyamatsiko runaka ushaka kutugarukaho, niba ari ikibazo ufite mu rukundo wumva wifuza ko nakugiraho inama, ibyo byose ugomba kunyandikira kuri iyo Facebook. Byanze unyandikira kuri Gmail yanjye. Ku biganiro byanjye byose hano kuri Sek Channel ibiriho. Mbibutsa ko abantu basaba nimero ntayo nzabaha muri iyi gahunda, nimero yanjye ntayo nzabaha. Ntabwo tuzijya dukora ino gahunda kuri telefone yanjye, haba guhamagarana cyangwa kuri WhatsApp, tuzayikorera kuri Facebook. Udakoresha Facebook dukoreshe Gmail. Ariko we mu kunyibwira nimero uzayimpa, kuko uzakwishimira nawe azampiye, mwese mbahuze nyine, buri wese muhi yundi, mutangire muganire, mugerageze murebe ko hari ikintu cyavamo, kandi birashoboka cyane nkuko dukunda kubigarukaho. Muhawe ikaze rero nanone muri iyi video. Tugiye kugaruka ku mukunzi wacu watwandikiye atubwira ko yifuza umukunzi. Yaciye kuri Facebook yanjye nyine nkuko mpora mbibabwira, ati ibiganiro byiza ntibihe, ati YouTube. Ndavuga nti okay ya, ahita rero afatiraho nyine arambwira. Nibutsa abantu ko niba unyandikiye ugomba kuza urasa ku ntego, umubwira icyo ushaka, apana guca ku ruhande, apana gutinda, kuko mba mfite byinshi byo gukora, mba mfite abantu benshi banyandikiye nkeneye gufasha. So rero unyandikiye ugajya guta umwanya, nsa n'ukwihoreye nkabanza nkajya gufasha abarashe ku ntego bakavuga icyo bashaka. Yatangiye avuga amazina ye, ati ndi imibiri yombi, mfite metero 1 na santimetero 68, ibiro 65, body mass index 22, mfite imyaka 36, nkomoka mu ntara y'Amajyaruguru ariko mba mu mujyi wa Kigali, amaze imyaka 2, nize kaminuza kugeza kuri masters. Ngira ngo hari yashatse kuvuga ko aribwo arimo ararangiza amasomo ya masters, ati asigaye thesis. Nta kazi ngira kubera amasomo, nabonaga amasomo angoye ndagahagarika. Nize muri secondaire nursing, masters niga public health, international public health. Ati dore umukobwa nifuza. Kuba yarize kaminuza, afite akazi cyangwa ari umu A2, adakorera leta, yicururiza, afite ubucuruzi buteye imbere kandi azi neza business, anazikunda, afite business plan, namushyigikira cyane. Cyangwa yarize TVET, imyuga, hari akantu gashya yakwihimbira kakazagira impact nziza ku bantu benshi. Kuba agira ukuri kandi ukwemera kwe gushingiye kuri Bible, idini y'abasengamo iryo ari ryo ryose nta kibazo. Kuba nta vangura iryo ari ryo ryose agira. Kuba yicisha bugufi. Kuba afite imyaka iri hagati ya 28 na 35. Kuba afite byibura hagati ya metero na 60 na metero na 70. Ibiro byo nta kibazo bitewe n'ubushake, umuntu arabyongera cyangwa akabigabanya. Kuba ambition ye ari ugutera imbere, kugera kure hashoboka. Kugira ikinyabupfura, discipline. Kuba adafata icyemezo ahubutse. Ndamubaza niko ushaka umuntu ufite akazi wowe utagafite se? Ati nzakabona kandi n'ubushobozi bwo kugahanga nabubona.
aha n'uyu musore rero watwandikiye ibindi nibyo twaganiriye bitajyanye n'ibingibi byo kumushakira umukunzi. Umukobwa wumva wakwiyumvamo uno musore yambwira, hanyuma nkaba nabahuza. Ashaka umukobwa wize kaminuza ufite akazi, cyangwa se akaba ari umu ade wize segonderi adakorera leta, yicururiza cyangwa yikorera bizinesi yiwe kandi imwinjiriza, akaba anakunda bizinesi, ngo ku buryo mu gihe yaba afite bizinesi purani uyu musore wacu yamufasha, cyangwa se akaba yarize imyuga nyine ashobora kuba yagira akantu gashya yihangira. Ikindi ngo kuba atari gukora ntabwo ari uko yabuze akazi, yagahagaritse kubera amasomo yo muri masters. Rero ngo afite icyizere ko n'undi azakabona, kandi ngo n'ubushobozi bwo kukihangira arabufite. Yashyizeho n'izindi kondisiyo zitandukanye, ngira ngo uramutse uri umuntu ukumva wamukunze cyangwa se wamwiyumvisemo, wambwira nkabahuza mukareba ko hari ikintu kivamo, kandi birashoboka cyane. Umusore ushaka umukobwa uri serious, ushaka urukundo bakaruhana, hanyuma bakaba bagira aho bagera, bikaba byagira icyo bibagezaho. Ubwo rero niba wumva ubyujuje mukobwa urambwira mbahuze. Bose ukumuvugira, ariko ku ruhande rwanjye ndumva kondisiyo zibe zidakomeye cyane. Wenda keretse ku muntu warangije kaminuza utarabona akazi niwe byapfa kugora, cyangwa se umuntu wize ade akaba atifitiye bizinesi. Ariko uramutse warize ade ufite bizinesi yawe, ufite na bizinesi purani yewe, ugashobora kuba yabigufashamo, aho ngaho rwose waba uri kandida hano. Uramutse rero nanone ufite A0 cyangwa se warize kaminuza ukaba ufite akazi, nabwo waba uri umukandida. Hari n'abantu tumaze iminsi tuganira muri kondisiyo uyu yadushyiriyeho, ntabwo yigeze adushyiraho ko adakeneye umudivorce, ko adakeneye umufiyemere cyangwa se undi wese. Ntekereza ko buri wese ashobora kuba yashyiramo kandidatire yiwe, keretse wenda uno musore niyumva ikiganiro akambwira ati oya abo ngabo hoya. Hari abantu tumaze iminsi tuganira, hari nk'umuntu twaganiriye wambwiye ko nyine byabaye ngombwa ko atandukana n'umugabo, ariko mu gutandukana kwabo ntabwo bigeze babyarana. Ati nacyo kintera agahinda, ku buryo numva nyine iyo nza kuba byibura narabyaye mba ntuje, ariko ku ruhande rwe yumva nyine akeneye umuntu bakubaka. Nubwo kondisiyo yambwiye n'ibindi byo twaganiriye ntemereye kubivuga hano byose, ariko nari ngacishemo nyine mvuga nti n'uwo nguwo ndetse n'abandi bose bameze nkawe, baba divorce, baba fiyemere, baba bafite ibindi bitandukanye, b'abapfakazi se, bashobora kuba nabo bashyiramo kandidatire hano, simbizi. Hanyuma uno musore akazaba ari we wivugira ati ubu ndumva bitavamo cyangwa se biravamo. Apfa kuba yujuje kondisiyo ziriya zo hejuru, kuba wararangije kaminuza ukaba ufite akazi, kuba ufite ade wifitiye bizinesi yawe ukora kandi uyikunze, waba unafite business plan akaba yabigufashamo. Iriya myaka, iriya mico yavuze, guca bugufi, kutavangura n'ibindi bintu bitandukanye, wowe wumva uri intéressant, uraza kumva ikiganiro cyose, wumve kondisiyo ziwe, wumve niba bishoboka, cyangwa se wumve niba wamwiyumvamo ube wambwira. Erega ntimugacike intege, ntimukidekuhaje, waba ushaka umukunzi umusaba, waba umushaka wumva zino video, niba uri umusore ukumva iz'abakobwa ukumva niba hari ushimamo, waba uri umukobwa ukumva iz'abasore ukumva niba hari ushimamo, n'umushima jya uhita umbwira. Ntukidekuraje ngo wenda ngo numvisemo ngo agakondisiyo ngo kamwe ngo tutahuza. Hari igihe aba yavuze amakondisiyo menshi, wenda ukavuga uti akangaka ariko konyine tudahuza ibindi birahura, akaba yavuga ati icyo ngicyo ntabwo ari ikintu gikomeye, nyine ni kondisiyo nagenderagaho, ariko nibizi nizo zujuje wenda nizo main cyangwa se nizo za ngombwa. Ahangaha dushobora kugenda. Waba warigeze ukundana ugatandukana n'umukunzi, waba warigeze ukundana n'umuntu mukanashakana mugatandukana, mwaba mwaratandukanijwe n'urupfu, donc uri umupfakazi, cyangwa se utarigeze ugera mu rukundo na rimwe, ntabwo uhejwe hano kuri Sec Channel. Haba gusaba umukunzi nyine wanyandikiye kwa kundi kuri Facebook ukanyibwira, ukambwira n'uwo ukeneye uko ameze, haba no kumva izo video cyangwa se ibyo biganiro byanjye ukumva hari ushimyemo, ntuzigere wica amazi cyangwa se ngo wigaye uke ngo hango yuse namushoboza iki, uhanga ubusuye ngo yanyemera, oya wowe uzambwire, hanyuma nanjye mubwire yemere cyangwa hakane, ariko nyine wewe warangije urwawe, ku buryo utazasigara wibreminga cyangwa se wirenganya ngo yakubura uriya muntu. Iyo mbivuga wenda ntiwasanga yari kunyemera, kuko ntawamenya, ushobora kubivuga wowe wipinga gutya ariko ukabona umuntu arakwemeye. Erega abantu bakunda ibintu bitandukanye, ntabwo twese tuganira se wumva abantu bavuga bati jye nashaka umugore wabyaye kuko ndi sure yuko abyara,
undi nawe ashobora kuvuga ati naba nawe abandi bo birirwa bazihuzamo ntabwo bo nabizera ariko nshobora kumwizera. Donc umuntu agira condition nyinshi. Undi akavuga ati byibura umuntu wageze mu rugo hari utuntu tumwe na tumwe azi, nubwo yaba yaratandukanye n'umuntu nyine ubu ngubu ashobora gushyiramo imbaraga akavuga ati ubu noneho nzakora effort ku buryo urugo rutanga, yana ku buryo ndurwanaho ntirunanire ntirwange. Ushobora kuvuga uti uyu nguyu yabanye n'umuntu azi uko babana biki n'ibiki. Ushobora no kuvuga uti uyu nguyu ntarakunda na rimwe, uyu namwiforumira. Donc izo kategori zose zirashoboka, buri muntu ashobora kumwiyumvamo cyangwa se ntamwiyumvemo akiyumvamo undi. Ntihakagire umuntu wica intege cyangwa se wica amazi. Jyungana umbwire. Facebook yanjye nayibabwiye, mugomba gucaho mukabimbwiriraho. Hanyuma mbashimire cyane abantu mwese twabanye muri iki kiganiro. Nizere ko umukobwa cyangwa se abakobwa bazumva bakunze n'umusore bazambwira, hanyuma nkagerageza kubahuza bakagerageza nabo urukundo bakareba kubivamo. Mukomeze kugubwa neza, ndabakunda cyane. Nitwa Nana Naomi Irakoze. Bye.